rageza habinguye na bimuzenguru de imyaka yose yashize shobora no kuba yaragize myana imyaka 13 sibyo asafaringa kuyanga agere ahandi kuri top anjeje urumva aravuga ati namwe akavuga ati sha namwe ubwo umuntu ko urumva uri hasi hafi ntabgora n'isi cyo cyagucinije namwe ntabwo ndivuga ibintu bicinije baburetse buretse ni challenges abantu tugenda duhura nazo kugira ngo tugere ku mpano zacu tuzibyaze umusaruro challenge urumva ariko harimo kudafashwa n'abantu bageze yes abantu bageze urumva ko aho kugira ngo bumva ko bavunitse kugira ngo nabo bajye kugira noneho bigaha babandi nabo bakizamuka bumva bafite ahantu bagera bikumva bibacinege. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Jump in this one fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Jump in this one fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Kongiye kubaha ikaze kuri UGTV show. Njyewe muri kumva mutareba neza ndi Rwego Eve. Tuba tugarutse kwandika episode gashyashya aho turi kumwe n'abantu babiri. Babishoboye? Bashoboye kuganira kabisa. Uyu munsi ntabwo muri bwicwe n'irungu. Tuba tugarutse turi kumwe ladies first. Of course, ladies first. Your intro. Your real intro. Tugwaha ikaze kabisa. Hello, hello my people! Nitwa Rebecca irindi zina ryo wa Becky back wa Becky Kijin Beckyzo yo umukinnyi wa filme urenze umwanditsi barakuzi yo kongeraho medit yo ndani edit medit ayo ubundi tukibagirwa ni filmmaker uzuye yeah you the best thank you ako ndayamani yo ndagufana yo Tuga turi kumwe na Wasese TV show. Wasese TV show. Ako kantu. Umuntu ugiye kuri YouTube agasearchinga Wasese TV show. Arakubona cyangwa ni bimwe byawe? Byanyacyo. Hari hiki. Arakubona. Hari hiki. Hari hiki. Hariho. Agaruya uretse guseka. Hariho Wasese. Mhm. Icyo ni icyambe. Igikuri gihe cy'ingenzi. Icyakabiri. Ibiki. Ubwo ntuzasanga hari album. Hariho akafoto keza. Ndi kumwe n'umukobwa mwiza. Urumva nanjye nyine. Ntabwo nagenda ngo shyireho cya ruso mu ijoro. Ikindi hariho akandi gafoto. Ndimo. Ko nari metse umwana ra. YouTube uko bashyiraho amavideo. Iriho. Iriho. Metse umwana ku mugongo. Ugire ngo ibintu bibiseri. Ese ubwo niba wabaye inganzwa ra? Ahubwo nari mbirimo neza cyangwa uri kwerekana impano ufite ufitemo n'impano yo kurera abana ufitemo impano nyine nabana kuru niba abana b'iminsi nagare umwana hakuna n'impano ubwo n'impano simana yo guheka abana ahubwo n'undi wese arawumva wifuza impano yo guheka abana kuru unundi waba wifuza guteteshwa urumva kwitabwaho byacamo iyo ari yo yose manigizo ndahari Ese ubwo ntawe gukora ka kazi abasore benshi basigaye bakora muri nabi gusoza. Kugusoza. Bagakosora ba bantu b'abakecuru. Uretse ko mu iminsi ifite icyo ndi gukora. Bikora iki? Ariko nako akazi kabuze akazi kose nta kazi. Bibaye ngombwa ko nkakora. Nge nta kazi naka na gukora. Bari gashobora. Muri make kandi kugukosora ibintu by'imyenda yapfubye. Ripu ntacyo zanga. Bari nabuze icyo nkora nkabona nta yandi mahitamo. Nagakora. Nese bihemba neza ubwo ntiwatiyoboka aho kugira ngo urinde cyambere n'iki mura muri make tugushakire iki watinza hu yuti kubita ipfubye ngo wibwiriza kugira gute kurira ezo ndubwe impano ya gutunga muri kino gihugu eh ya sana ibi byana byose biba byaragiye bigira eh urabyumva ute wowe cyose se na Rebecca bahuriye kuki bose se na Rebecca Wasese na Becky bahuye. Wasese mbona yitwara nka Rebecca. Urebye. Cyangwa. Umva mbago gaseko.
Ninduza tuna Rebecca ni Moses. Ni Moses kujya ngumva uburyo bitwaraje. Witwara mundi nindi. Si Moses witwara ngare Rebecca cyangwa ni Rebecca witwara Moses. Rebecca sagaye igana Moses. Oya. Okay. Ese sagaye igana Rebecca. Ndiye igana undi. Wo uranyika. Kubiri ku rundi rwego. Sibyo. Noneho topic y'uyu munsi meze ite. Topic y'uyu munsi tukaba tugiye kuganira. Ese aba bombi uko mubareba ni abakinnyi ba film n'abanditsi n'aba editor plus beza cyane beza très professionnel oui noneho tukibaza uyu munsi hano mu Rwanda umuntu ntashobora kugira impano ikamupfira ubusa. Birashoboka ko waba ufite impano yo gukina filime yo kwandika se yo kuririmba yo gushushanya hakokarinda upfu ukarinda ujya mu kuzimu uri umukene. Birashoboka ko mu Rwanda impano wayikuza ikagutunga ku buryo bikoroheye. Birashoboka kubirakariye mu basese umukobwa hari izo naheranye zampa ugo ubyemera ninde wemera ko kwizamura byoroshye ukawahita ubona ufungo okay birashoboka ko byakoroha. Kuki bihakana kandi tuzi abantu benshi bagezeyo ntabwo byaboroheye ariko ubabajije burazi nuza inzira nde inzira bagiye banyuramo ukumva wakumva hari ahantu bagize wowe nari cya kabiri. Ese ubu reka mwite nkubaza akantu koroshye, tuvuge nimba nakahe kazi kandi wakwiga muri uwo mwaka cyangwa muri myaka ibiri ugahita ubonamo akazi ugitsanya no kwinjiza amafaranga. Tuvuge nimba wiga wambwiye ko wiga law muri university byagusabye kwiga primaire bigusaba kwiga secondaire uri kwiga university imyaka itari munsi ya 15 uri gushaka kuzaba umunyamategeko ariko muri filime imyaka ibiri yonyine bihagije kubutanye no gufata nayo mafaranga. Nese ubwo urumva ibyo ntibigoranye? Ntabwo bari imyaka ibiri gusa. Wapi ubu ngubu uturebye aba bantu bagafashe sibyo? Buri wese agiye afite pasi yiwe yahambiye nyuze hari abatanze amafaranga uri kumva? Hari abatanze amafaranga sikumva bivuga wese zakitse imitima wose watanze amafaranga. Burangiye si wenda bye byarambabaje ikintu nemera cyo ni kimwe sibyo ari uwatanze ayo mafaranga sibyo ari utarayatanze ngiye wari n'uwikurunze hasi sinzi inzira yabikisha mariyo yose ariko apfa kuba yageze ku cyo ashaka uwo muntu ibyo turi kuvuga sibyo ni biroroshye ntabwo byoroshye biroroshye nyine kubigeraho babigeraho ese ubundi birashoboka kubigeraho babigeraho sibyo ariko se biroroshye ese ubundi bo birabatunze abo ngabo harabo bitu abo byambuye kugerayo kumenyekana ubwoko imana zabo birabatunze nabatunze bamwe n'abandi abo byahiriye birabatunze nyine ku buryo ngo twavuga ngo abakinnyi ba filime babo mazi yabo yaturebye modoka yabo tugeranye cyakoranye sibyo tugeranye n'ibindi bihugu urumva u Rwanda ntabwo rutunzwe n'ibintu bya sinema cyane tugeranye n'ibindi bihugu kuko ibindi bihugu iyo uri umuhanzi ubukize urumva waba uri umukinnyi wa filime w'amafilimi ubukize urikumva bitewe n'iki na population abaturage ba sibyo baba ari benshi uburyo bakunda ibintu cyangwa ubwinshi bwabo uburyo babikundamo ndetse n'ubwinshi bwabo muri make mu Rwanda miliyoni 16 zacu z'abaturage turi bake ku buryo batatunga turi buri muntu wese aguhaye igihumbi abaturage miliyoni 16 ariko buri wese aguhaye igihumbi umuntu umwe ufashe cano yawe ntabwo umuturage wese azagenda areba ntuza ese ubundi ntabwo abaturage miliyoni 10 urumva bazagenda bareba kuri kubyita ngo yabaguhaye miliyari nibyo koko ahubwo aya mamiliyari menshi cyane ahubwo arenga ariko se abo bose biyeka kujyanye na filime mani tujye tugendane na bose ntabwo bari bafite ntabwo bose bari bafite ifata abo mu cyaro ariko bafite ubumuga hari abatareba niyo ara ego
niyo yaba kimwe ari nabari mu magereza mwana reka ari muri gereza tuvuye ko ari abari muri gereza tuvuye ko ari abari muri gereza ariko nkeka ko byuze kimwe cyakangaye cyabo baturage sibyo tuvuge nda nubwo bagwa wabagabanyijemo nka gatatu wenda ngo byaba ari zimwe miliyoni wenda eshatu na magana atanu oya ntacyo kandi uvuga gutyo ariko abaturage bose ntabwo bazarima ibintu byabo baba ndi bazi rero sizo baba ndi bazi babirebye sibyo bakwinjirije nkawe we winjirije tuvuge ko izo miliyoni eshatu nta kindi kintu wazibyazamo cyangwa utakoza ya business yawe ku buryo hari ahandi yakugeza esundirebe kuvuga ko ndavuganaga ariko uri kubigira uri kuhita ujya mu bwanjye kuvuga ko bigoranye si ubwenge twese dusubiye inyuma ho gatoya Rebecca avuga ko bigoranye cyane kuba wa wazamuka no mu Rwanda ubundi impamvu ibintu bituma bitugora ni ibi ibintu bituma bigora ni ze challenges zone ziri hano sibyo umuntu uraho hejuru sibyo umuntu uraho hejuru aba yarahageze bimugoye akavuga ati kugira ngo njye gufata wundi uri hasi mufate akaboko uri kumva imvune byanjye zije na wagombe safaringi uri kumva aho nanyuze na wahanyure ni nkaba ababyeyi bavuga ngo umwana wanjye niba atari narize njyewe na wagaziga ngo nagiye ku ishuri n'amaguru ngo nawe ugiye n'amaguru yego so wa muntu rero uri aho ngaho hejuru aravuga ati nageze ahabingoye nabimuzenguruka reba imyaka yose yashize ashobora no kuba yaragize imyana imyaka cumi n'itatu sibyo asafaringa kugira ngo agere ahandi kuri topani hejuru urumva aravuga ati namwe akavuga ati sha namwe ubwo umuntu ko urumva uri hasi hafi ya ntabwora n'isi cyo cyaguca intege namwe ntabwo ndivuga ibintu biguca intege waburetse buretse ni challenge z'abantu tugenda duhura nazo kugira ngo tugere ku mpano zacu tuzibyaze umusaruro urumva ariko harimo kudafashwa n'abantu bageze yes abantu bageze bumva ko aho kugira ngo bumva ko bavunitse kugira ngo nabo bajye kugira noneho bigaha babandi nabo bakizamuka bumva bafite ahantu bagera urikumva bibaca intege ariko niba ufite impano iri kugutwika muri wowe ntabwo wacibwa intege n'umuntu umwe yagufasha uzi abantu bari gutwikwa n'impano uzi ko hari abangiye hari umuntu nzi niba wamwita nde urikumva uzi igihe yatangiye ibintu bya filime yatangiye ibintu bya filime kera nabonye yarakoze ibyo ese wowe ntibyakoreye ko bagufasha njyewe nakomeje kumva Rebecca ibintu yavuze ariko habamo kwibeshya abantu bamwe tubifata bitandukanye sinzi uko nabyumvise nimba ariko cyatariko ariko atandukanye impano no kuba ufite impano ku kintu no kuba wakunda ikintu sibyo izo mvune zawe uri kuvuga waba warawe nabwo muri urwo rugendo ushobora kuba wararwinjiyemo sibyo bitewe n'ibyo uri kubona imbere ari byiza ubikunze ariko nta mpano ubifitemo ibyo bintu birashoboka cyane ukunda ikintu ndabizi bitewe no kwikangira kwe kandi kuvuga impano ntabwo ndi kuvuga urukundo rw'ikintu ibyo ibintu wasesa avuze ndabyumvise hari ubwo umuntu aba ashaka femu bikagenda hariya bambone iki ariko birakunda abo badafite tala benshi nabo barabakundira sibyo abo bantu badafite tala sibyo bo birabakundira bafite wenda nuza relasiyo n'abo bantu bageze ukumva waba bafite relashonshipu nabo bikaborohera bigatandukana njye nandi kuvuga rero abantu bafite impano talenti zigendera kabisa talenti abantu bafite impano bidafite A1 ku buryo umuntu acuranga gitari akaririmba ugatumva apana badusaba imana apana dusaba imana Michael Jackson ni kigali wapi nkuriya rero nicyo ibyo bigaragaza uriya afite akunze umuziki ariko ikigaragara nta mpano aba abifite sinzi niba mbese uwundi umuzanye umuze ariko ikigaragara ubundi impano umuntu ufite impano aho ari hose arigaragaza niyo mpano irigaragaza sibyo rero sinumva impamvu wumva ko bigoye kandi wumva ko ikintu kikugora gute kandi wumva hari umuntu mugenzi wawe wakigezeho icyo utaharanira kukigeraho aho ngaho nyine kukubwira ngo na wa wundi byaramugoye kugira ngo ahagere nawe byaramugoye kumva reka nkubwire ikintu kugira ngo bavuge ngo cyagoranye sibyo
ukagerageza kigapfa sibyo ukagerageza kigapfa ukagerageza kigapfa imyaka ikabitanu ugerageze byanze imyaka ikarenga 10 ikarenga 10 byanze bikagera wenda ku mwaka wa 15 urugo bikunda ukumva aho hantu niho tuvuga ngo wagerageje ikintu cyanze urumva none ufata wa muntu wagerageje cya kintu cyaranze cyakunze noneho ukumva cyakunze aho ugira ngo avuga ati okay ubwo cyageze ahanga nageze ahanga hasebyo hari abandi bantu bakimeze nk'ukuntu nanjye nari imezi bagisafaringa barimo barashaka kuzamuka wapi akavuga ati no ahubwo mfite pro wanjye naze mfite wa musista ndi gutereta reka nze uboka neza ko Rebecca Rome action komeze ukumva wa muntu yageze hejuru akavuga ati ese hasi mfite aravuga ati akujya ayageze hejuru yabonye rya zina avuga ati no I don't care about talent wapi reka ndebe hari umusista mwiza sibyo reka ahubwo nanjye nkore boro ntumire uriya musista ashobora no kuba ataswating sibyo ahubwo face yive face but ntabwo nzi kujya uyu yes iyo ni views urumva face y'umuntu ikayikontaho kurusha imana urumva azanye beauty kurusha talent urikumva noneho wa wundi uri hano akumva umuri hasi kugira ngo nawe aracyarwana okay kugira ngo abigere none reka mpite mbaza ikibazo wenda wasese ariko na bet na beki nawe yarakwiriye kuza no kukinsubiza ubundi nitegeko ko umuntu wagafashe azaza kugufasha wowe oya ubundi nta ministeri hari zabimuhembera azagufasha ku bushake bwe natabishaka zabiri si itegeko ni ubushake bwe kuba yavuga ati okay uyu muntu reka nze nanjye wenda muzamure sibyo bitewe n'imvune yahuye nazo azi ibyo yaciyemo n'uko byagenze ni uburenganzira bwe si itegeko ategeko rihari urumva nuri umuvandimwe we nuri umwana we rero bari mu kuri umuntu agomba kwirwariza niyo mpamvu bigoye ntabwo bigoye wibyigiye ikintu nari kumvikana n'uko niba atari itegeko ariko beke nanjye numva bitagoye biragoye cyane reka turebe harakandi nyine harakandi kazi uzi wakora mu myaka itatu ukaba successful ariko hano mu Rwanda reka turebe abahanzi baje muri covid ba Juno Kizigenza ba Kenny Sol ba Okama bano ba Agatunda Afrique I'm going to go to the house. Rero nta kuntu uzaza ndimo ndakubaza uburetse banze umbwire ukumva ndimo ndakubaza ese ura mu tipe aho yamenyekanye yari yakoranye nande bwa mbere yari yakoze wenyine ariko yari yafashijwe na Bruce Melody kuko yari ari mu gitangaza igitangaza mu yes yari yafashijwe na Bruce Melody none se umuva nyine ni cyagishora ni cyagishora igishora se twakivuga ni umuvandimwe we yabuze umuntu uri hasi udafite amafaranga bivuze ngo ntabwo iyi mpano y'ibiricara gutyo rero tuhindura kari biri akwiye wawa twamaze kwitsinda ni wowe hatumanye tuzagubira kuwe rero tuhindura kari niyo mafuta nuko ikintu cyose ni nuko wajya gucuruza ibirayi ibirayi bizagusaba imodoka izajya Musanze kubigura uhita ushyiraho yo kubirangura uzu conditions Kigali ubishyiremo wishyura imisoro wishyura ipatante ntabwo uzabikora udafite amafaranga nanjye niba uri kugura niba kunanira business iragoye talent iragoye ibintu byose ushyiramo amafaranga uvuga ngo ugiye gushora ariko talent biroroshye buriya reka mpite musobanura ukuntu byoroshye wenda ntabwo ni buheze uruhande nshobora kuza kugarukira nkavuga ko binoroshye wenda bitewe n'ibintu wasese muri kano kanya biroroshye cyane turi mu isi ya digitali
dufite Instagram, dufite TikTok, dufite Facebook, dufite YouTube n'amatelefone turayafite. Biragoye ko wagufite sako y'abantu 10 habuzemo abantu batatu bafite smartphone. Nubwo bo dufite utayifite wowe ushobora kuyimwaka ugafata video igaragaza impano yawe ukayuploading kuri zo social media zose. Muzabura umuntu uzashyigikira impano yawe. Ndabihamye ntabishidikanya. Nicyo ni iki kimwe mu bintu bigaragaza ko byoroshye. Ntabwo byoroshye. Ariko business zindi zisanzwe. Ntabwo uzazana igitekerezo ngo mfite igitekerezo cyo gucuruza ibitoki. Ubwo uzi ukibwira umuntu ngo gushyiramo amafaranga. Ahita avuga. Muri iyi minsi reka nkubwire, sibyo? Muri iyi minsi reka tuvuge mu rugero. Wenda twese tuba duharanira wenda nk'urugero umuntu aba aharanira kugera ahantu hari ahantu. Afite uvuga ngo utangire hasi, sibyo? Ese tuba tuvuga ngo reka dutangire kuri wa muntu wagize ahagera, siko tumeze? Tumwigize nk'ibyo watubwiraga Becky. Impano ukwiriye kuyishoramo, ukwiriye kubikora nk'ukora business zindi zisanzwe. Uko kwishyura nta kazi na kamwe koroshyerega. Sasa ikintu njye navugaga ngo mu Rwanda biroroshye, biroroshye kuba impano wayibyaza umusaruro ikagutunga ugereranyije n'ibindi bihugu byo hanze. Ndakeka u Rwanda byoroshye. Wasese mu Rwanda ntibyoroshye? Biroroshye cyane. Muri Amerika reba nko muri Amerika ubu ngubu wazamuka muri Hollywood ukaza ugatwika. Umvishe ubuhamya bw'abangahe? Nibyoroshye cyane. Njye nayo nihereye urugero. Icya mbere buriya reka mubwire. Naho nagiye ariko ubu ibintu byarakemutse ni kuri telefone, ukajya YouTube usangaho iki hirya no hino, sibyo? Akenshi n'abantu ubungubu ntabwo bikiri ngombwa yuko urugero nkanjye, reka nkwereke urugero nkanjye, sibyo? Nshobora nko kujya mu kazi runaka nkabona hari ikintu kiri kuncanga, urabizi ibyo nikorera, sibyo? Ariko byibuze hakaba hari akantu gato mbiziho, ariko nabona bitanashoboka nkakaba nanakwifashisha ibintu byarakemutse. Google nkagira gute nkakurikirana ahubwo cya kintu mba ndi kugikora njye ngishaka ngishyizeho umuhate, ntabwo gishobora kunanira. Ibintu ndimo ndakuvuga ntabwo uko byumva. Ikintu ndimo ndavuga ni ikingiki, naho ngaho dufite abantu benshi bafite amacamo kumva benshi cyane. Hari n'igihe nizo za TikTok wenda aho yaripfuye kumwumvikaho gato, yaripfuye kuvuga ati okay, ariko TikTok nayo hari igihe ushyiraho urumva ukarebwa nk'abantu 20 gutyo, ariko bigeraho ngo bigakunda kubera ko ni isoko, bigeraho bigakunda ariko biba byatewe nanone n'abandi bantu. Ikintu cya mbere nkeka ko kibitera ni level ya talent yawe. Yes. Byanga byakunda ntabwo yakwishira. Mubwije ukuri ko hari abantu benshi kuri izo mbuga urimo uravuga bafite impano ariko twe tutazi. Okay. Sasa reka dute tubisamarize ingato. Ninde zireba se barazigaragaza ariko ntabwo mwishira. Uyu munsi ni 5 ejo ni 10 ni 20 paka ari igihe kizajya ubwo nawe ukabeye ukiri. Wapi? Kuntu bimeze ni uko ngoko. Urumva bafite iyo mpano, urumva bazi kwactinga, urumva ariko kuko bigoye, urumva ntabwo hari abantu batareba isura yanjye batabonye iyo ndi muntu itari kumwe n'iyo ndi muntu bakeneye ko abakora umuntu babonye iri bumukururi kugira ngo bazakubonemo bizamuke. Nta nubwo baraza kubera babonye isura yanjye, baraza kubera babonye isura ya wa muntu wowe bakubonera isura, ahubwo bagende babanuza wawe bavuga ati wawe wazi kwactinga. Gusa ariko muri bino bihugu byacu bya Afurika bimwe na bimwe biracyoroshye cyane nko mu Rwanda, mu Burundi usanga amafilime yacu aracyari makeya, indirimbo ziracyari nkeya, ariko tuvuge urugero nko muri Nigeria bizakugora kugira ngo uzajye muri iriya Nollywood bizakugora cyane kugira ngo ujyemo winjire ufatishe. Mu Rwanda ikibuga dufite ni ntuza, isoko dufite ni YouTube hanini, kereka aho ngaho bazanye ibintu by'amacama website yabo bari gucuruza amafilime. Ariko nko muri Amerika kugira ngo uzakore filime ijye ku rwego rwo kujya kuri Netflix, bro wakoze uba wayishuyemo amafaranga atari munsi ya $100,000,000, ni $100,000,000. Ariko hano mu Rwanda urafata 50,000 cyangwa 30,000 ugashyira reka kamera mugakina mukagaragaza impano zanyu. Ntabwo ari ukuvuga ngo urakira ukagaragaza iyo abantu bahise babikunze rero ukeneye umonetize ukazagura kamera nziza kugira ngo babikunde kuba bashyize imyaka koko.
Oya, wowe, uzaje ku rwego rwa babahavu uzaje ku rwego rwa ba Rupita Nyongo cyaba kiza sibyo nuko abo bantu bafite ahantu bageze urumva batakita kuri amafamiye yabo cyane byonyine urumva bakumva ko bamanuka hasi urumva bakarebana babandi bafite talent urumva niyo wabireba ukamubwira wa urashoboye igihe n'iki giki hari ibyo turimo turapanga ushobora sundu bazadufasha twese Nebo filime ntabwo zikina bonyine ntabwo zikina n'abantu mu miryango yawe Ariko nawe urabizi ko ari beshi bafite impano Ariko barabafasha tu nubundi tuvuge urugero bahavu afite abantu benshi cyane nabo baparu bano ba tukote bano ba tukote rifuga tukote tukote zigiye gafatiye tukote agafashe cyera gukwesha Ariko nyine filime ntabwo zikina bonyine ikintu bari muri relation baba bafitanye nuza I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Umuntu agomba kubishyiramo imbaraga ze akabikunda agera kuri tere ibyo musabye akagerageza kubikora neza agakora practices nyinshi ayo makonekse yashaka nimba njye nkubwiye ngo nzatuzakora mu kwa 12 genda uhamagare n'undi nawe mubaze murebe ko bigenda nibyanga ujya gusubiramo video kuri TikTok nyine nicyo kizagera bikunda birakora gusa tureke kumva ko ibintu bigoye bari kurikiranye ikintu yumvishe ko kiri muri comment mujyemo bakamanze ngubwe gucya iyo yumvishe ko ikintu kiri isi urakinegisha gusa ariko rero ntabwo bikomeye ku rwego umuntu yabivamo ntabwo bikomeye oya ntabwo bikomeye ku buryo umuntu yabivamo ariko nanone ukomeze pushing ariko ubundi kintu niba binakomeye hari abo bikomerera cyane sibyo ni kuri ko imana byumva hari abo bikomerera cyane ubundi kintu ukunze n'ubwo cyakugora niba ukunze ikintu umuntu akigukomereye we muri wowe kizagukomeye ariko nugifata nk'ikintu cyawe nyine cyoroshye muri wowe
shyiramo imbaraga ukore ibindi nabyo bizaza. Bantu mudukurikiye mutubwire namwe ko mubyumva muri comment, turabashimiye cyane ko mwadukurikiye. God bless you all guys.